niyo mpamvu nakuzanye ugomba kujya ureba ukanyitaho kugira ngo umere nk'aho undi se cyagenda kitabo. Muri ababyeyi beza, ababyeyi b'imfura, none uzi uburyo bambonyemo icyangwe nari impagaze ntabwo kibaho. Gute nyine nsobanurire. Noneho bari bazi ko nkora akazi ko mu biro, sibye mu rugo nyine nabiganirije nkabwira ati aha mana yanjye uriya mukobwa se simbizi pe simbizi. Abanyarwanda barabyara ngira abana bure n'umwe baza kureba urwo mpfuye dina na Cassandra dore iminsi ishize ari myinshi ariko se kurira ariko weho umva nta soni koko we na Marita umva mugenzi ariko wa mukobwa urangana koko ibaze ko kuva wajya i Kigali Sheri uri hehe? Arama Sheri? Sheri bagiye mu kazi. Ntabwo tunganyije neza. Fungiye. Niyo mpamvu nakuzanye ugomba kujya ureba ukanyitaho kugira ngo umere nk'aho undi se cyagenda kitabaje no kundeba uko nambaye. Nashaka ziyabona nzakuza. Rwose waze igihe rwose. Sheri akazi keza. Ndagukunda. Naha mu kanya. Bangoke. Ndagukumbuye. Umunsi mwiza. Merci. Bashaka bit sabos hatinde kurupaje nabanje gukora amasuku yo mu gikoni. Uri wamaze iminsi ubahe Naragiye mu birori mu cyaro ntabwo ubizi. Ikirori ntabwo nibuka gukora akazi kenshi ntabwo nibuka gashaka. Byagenze neza se? Byagenze neza amva ahubwo nkubashimira ntabwo jane namushimiye udahari. Reka njye mu kazi wowe uza kuza kumbwira umugoroba bwe mu kazi. Mba bose ugira akazi keza nukuza kubashimira byeruye. Sawa gakomeza kuri ibintu. Sawa. Ndirimbo nanjye kuririmba ni yewe mwana w'umuntu umva amagambo y'Uwiteka. Ntabwo ari ibyo kuririmba pe. Wazanye uturusho ahantu hasigaye nkahanyuzaho bikarangira. Ariko bose mva gira umutima mwiza pe. Niyo mpamvu nanjye nzaba nambaho iteka ryose gifitiye n'umutima mwiza n'uburyo kiba ameze. Niyo kumpemba babikuraho. Bose ugira akazi keza Imana ijya ihora igendana nawe iteka ryose. kakajumba katagira n'amazi ariko mbega ubuzima kiranazi ariko siko ntaranakireka ndashonje ntarabyara ari urushaka ari urubyaro nabyara yewe kiranazi hari nana kiranazi ariko nta n'uko abana nabyaye mbure n'umwana wo kumpa amazi yo kunywa mwana we harya ngo niho umenya indushyi niho umenya abawe ngo mbigize nteko ego ikijumba nacyo nasaniwe kirangije pe nzabigira nte wa mana we kugira inzira nyinshi
ko namenye kutabara bawe ubu nzabaho nzabigira neza n'ababana nakareka si birakunda ndashobora sinarabyaye n'umugabo niba ananiye n'abana nabo niyo n'amazi hagira namba ikijumba cyenda ariko reka kinyice none sinacyo ko nagizwe n'umuturanyi nari mfuye n'inzara abandi barabyara ngira abana bure n'umwe kwaza kureba urwo mpfuye bagenzi banjye umuntu abura umugabo akabura abana ubu habuze na kamwe katemba kagana hondi ngo kaze kareba uko mbayeho nane nawe undengera unyiteho mana ntabara rwose dore ntabara njya numva ngo uratabara wa mana we njya numva ngo uratabara Camille we Karame mabuja. wino hano Camille waramutse Aramutse. wasoje gukora pesa Nibyo nari ndimo ariko nari ngiye gusoza. amakuru Fresh. uvuye mu cyaro se Mu cyaro byari bimeze neza ahubwo mabuja ndabashimira mu rwego rwo hejuru. Muri ababyeyi beza, ababyeyi b'imfura. None uzi uburyo bambonyemo. Icyangwe nari impagaze. Ntabwo kibaho. gute nyine nsobanurire Noneho bari bazi ko nkora akazi ko mu biro. Sibye mu rugo nyine nabiganirije nkabwira ati ni ababyeyi Imana ba kabiri yampaye. oya wivuneka ibintu ukoze njya muri ngomba nanjye kumuha cyagomba Mabuja mu rwego rwo hejuru. Uburyo mbubahamo. oya Basi, iki ni icyubahiro. wikwiriye gupfukama haguruka Njye biba byandenze pe. kubera ukuntu bankoreye neza ukashyira ibintu kuri gahunda amasaha yawe ukayafatira ku gihe Mabuja ni ukuri umva ntabwo bibaho. kubera ukuntu bankoreye neza ni ukuri mabuja ibyo ntabwo biba we umva ryari kamivurimo ntabwo wumva iyo papa avuye hano ashinguye ikirenge we na Marita muza mu nkuru mu cyaro mabuja ni ukuri bagenze neza we nakubwiye ko ugomba kujya wicazwa hasi cyangwa ukajya mu cyumba cyawe ntabwo hasi aho hantu ugomba gukorera ibintu byose ariko Mari iyi nyirabayazana yose yo gukurubana abakozi bazana bicaza mu izi ntebe hano mu ntebe za papa ni wowe uganira n'umukozi iki mu gihe utishaye uganire na papa ngaho cyane nta kibazo namubwira wowe ndi kumbwira ngo nicare wowe Marita nicare ntabwo nicaye uriya muhungu uri kubwira kuriya uzi ko ejo mu minsi iri imbere yawe umugabo wawe yamwenge kubwira ntizimbagara njye ni gute umukozi ukora hano nirirwa akora paza amasafuriya yaho zibiki wa mukobwa we sinkwanga njyewe nakubera mama wawe nk'uko tubana nubwo mba mbona wowe ufite imyitwarire itari myiza uriya muhungu uri kubwira kuriya ejo n'ejo bundi yaba umugabo wawe cyangwa mukuru we cyangwa murumuna we none reba uri sateka ibiryo tukarya umva rero Marita mubwire ngusubiriremo inshuro ya mbere n'iya nyuma ntabwo ushinzwe kungira inama n'umunsi uyu umwe sinkeneye inama zawe sinkeneye kungirira impuhwe sinkeneye ko numva nyine ko wanshakira umugabo kuko uri Marita Mari waje muri uru rugo utazi neza abantu uje kubana nabo sibyo menya ngo njyewe uri hano basanze ndakubwiye ngo worore inkoko norora agace worora imbwa norora umuseka wumva hebi sakuriza Mama. Ibise bibaho. uraho mbere hano uraho
Ma. uraho ntabwo uzapfa Ma. uraho aya wiri komera komera Dina komera ndaho dushima Imana ubonye ndi muzima uri kurizwa n'iki dore ndaho Ukoko mana. Dina nako Sandra dore iminsi ishize ari myinshi ariko se kurira ariko weho bimeze bite None se ma. nuko muri aho urakomeye Ndaho neza. urakomeye mukuru wawe araho nanjye ndaho ndi hano ariko se habaye iki kurira Ntabwo ibi bintu bishoboka. Ngo iki? ndi hano ndaho ndanezerewe mwana wanjye kukubona ariko Mbere yuko ngera mu rugo. Mbere ko tunavuga ibindi bintu. Gusa neza tube tubiri. Mbere yuko araho Dina araho kuba araho. Turi kurya n'ikijumba cyonyine. mwana wa Kanyweye ku mazi narenga nikangura. ariko kararyoshye nawe warya cyari cyabishoboka Ongera usomeho nta kibazo. eda noneho cyagenda Banza urebe ukuntu ubigenza. ariko se ibyo tubireke nzabanje baraho bundi Barakomeye. wanyu baraho isaramu mukuru wawe araho Barakomeye. nyoko wanyu wo Oya ibyo sinshaka kubivuga. batira abacuruza kaho umbwire akira n'ibintu n'abasirikare nuko bimeze baye nuko Simbona ariyo waje wambaye. ka kenda do karashize ariko nibura mbonye tuzi Ubu ndi kumva ntazo. ariko mukagenda mugahera iyo mukibagirwa ko mbaho harya muzi ko mvomerwa n'abana ariko ubundi ibi telefone baba basize aha koko ana irimo yaha ngaha nayo ndebera bino bishika leta wasanga ari niba wabihasize ubu bayisanze hano wakumva ukuntu amubwira se none sigaye ako Kamili ibi nisanga ku buryo ugera amasaha utaramara gukora amasuku ko nibyo narindi kuva igihe wabyukiye ibyo musanze hanze bitenze niba ari ubuzizi niba ari imibu sinzi ibintu ndi kubona biri gutuma kwa biriya byombi ariko naringi nayo nabanje gukora mu rubaraza nyine saa sita zirageze imyenda papa yagusigiye ntabwo urayimesa inkweto ze ntabwo urazihanagura ejo azajyana iki mu kazi nibyo naringiye kwita nkurikizaho ako ibintu bigira amatwi mare zara bino biti byose ndakumena so ubundi zazo ubura urangwa n'amahane ntukajye ndizina mpamvu nawe uvuga zana amatwi yawe hano ugira ute hano nakubwiye ko sinkajye kuvuga ngo nsubirishe mwanjije kumesa vira myenda Kamili genda uzi imyenda yawe ifite hano nangaha iki cyana mana yo mu ijuru buretse ariko injijira ngo ndebera ngo yatenze gusi bavugishije ukuri wigeze ategura muri salo nta mukozi ngengeye guhangana ariko byasa kose ndi kubona ari kwigira nabi kanze mbanze mwige umva nta soni koko we na Marita umva mugenge wowe na Marita undi wabaye akubwire Kamili ushaka witonde pe Marita ari kumara gushuka Marita yashatsemo hano ashobora kuzagenda mbere yawe urugo rumeze ute nijye uri gusubiramo Kamili yewe ntiberamo Kamili okay sawa ndaje duhangane shire hano hantu ni heza Nabirenze natwe natwara. mfite ahantu heza pe mu hantu heza pepe masi n'uturangi twiza kabisa nose hani kifashe bite ko naje muri kumbwira wasanze mera ameze gute Meze nabi. oya sika yararwaye Kurwara ari ibirenze kurwara ari gurakira.
Nsinzi bitemeze nabi gute. mani noneho njyewe bitewe n'ukuntu nasanze bimeze kubivuga nyine iyo mbitekereje cyangwa iyo mbivuze ngira emosiyo nyinshi. Oya baby no. Mbwira wasanze umererezo. Nyine gute? Mubuye nyine sinzi ari uko byagenda kose naho kuba afite uzinze araramo amabati arava njye naramwiboneye njyewe ubwanjye mani nyine njye narabyiboneye kuko imvura yaguye ndiyo iratunyagira ntekereza igihe gishize mama ari wenyine noneho ngiye umunsi umwe byarandwara grippe kandi we bimaze imyaka irenga umuntu agiye afite imyaka 10 urabona afite ingana ntabona siko bwavuze mu waye bebe byoroheje ukuntu gahunda ziragora ariko tuzi ukomeye bizagenda neza gusa ndatuzi ndagukunda ariko ntabwo byakuraho kuba mu mumeze nabi nandi bwanjye nakora igishoboka cyose kubura nanyura ni mama kugira ngo amere neza kabone naho ntacyo papa yakora ariko ndarange ntari ku bwawe. Wewe Dina bita ko doza amaso yatukuye iki mwana Mugore wawe Marita yirirwa mubita yongeye mu kazi bamira umukozi Marita mukubita Marita sigaye abantu ugiye mu kazi agahita yifata akamubita abona umukozi baganiranira nasanze bicaye muri salo ndangije ndamubwira ati umukozi kubera iki muri kuvuga papa arangije arambwira ngo kikenduza kuza Marita